Kera habayeho umugore n'umugabo babyarana abana batatu. Dusigasire umuco wacu utazacika. Ubusa bwaritse ku manga, umuyaga urabwarura, agaca karacuranga, uruhu ruravugiriza. Kera habaye umugabo akagira umugore. Bukeye umugore arasama. Umunsi umwe uwo mugore yegura ikibindi ajya kuvoma kandi akuriwe. Aragenda aravoma, amaze kuzuza amazi mu kibindi agerageza kucyikorera kiramunanira. Nuko arivugisha agira ati icyampa nkabona unyikoreza iki kibindi, maze iyi nda ntwite nkazayibyaramo umukobwa nkazamumushyingira, nazayibyaramo umuhungu akazankwana. Ako kanya inkuba irakubita, ikibindi iragiterura gitereka mu rugo. Biratinda maze wa mugore arabyara, abyara umukobwa, bamwita Nyiramwiza. Amaze kuba umwangavu, umurabyo ukajya uza ugahagarara mu muryango ushaka kumutwara. Nuko wa mukobwa akaririmba ati erega sinari nakura, yewe mwami wo hejuru, ninkura nzagusanga. Bikomeza bityo. Ababyeyi be bamubuzaga kujya hanze kugira ngo itamutwara. Umunsi umwe abandi bakobwa baraza baramushukashuka ngo bajyane gutashya no kwahira inshinge. Nuko yitaba ababyeyi be maze ajyana n'abo bandi. Bageze ku gasozi imvura iragwa. Abakobwa bose bajya kugama mu isenga ry'impyisi. Bagezemo umurabyo ushinga ku muryango. Nuko ba bakobwa basohokamo umwe umwe, ugeze ku muryango akavuga aririmba ati si njye Nyiramwiza useka amasaro agaseseka. Maze umurabyo ukamureka agatambuka. Nuko Nyiramwiza asigayemo wenyine araza, ageze ku muryango avuga kimwe n'abandi, nuko araseka. Maze amasaro arameneka, yuzura hasi. Ako kanya inkuba irakubita iramutwara. Amaze kugera mu ijuru inkuba iramutunga, babana igihe kirekire. Amaze kubyara gatatu ahetse uwa kane, abwira Nkuba ati ndashaka kujya gusura iwacu ndahakumbuye. Inkuba irakubita maze iramwururutsa, imuha amatungo, inka, ihene n'intama. Imuha n'abagaragu bo kumutwaza amaturo n'ibindi byinshi. Nuko Nkuba aramubwira ati uramenye unyure mu nzira y'agatsibanzira, ntunyure mu nzira y'igihogere, naho ubundi wazahura n'umugabo utari njye. Nuko Nkuba amaze gusubira inyuma, wa mugore yinyurira mu nzira y'igihogere, ngo mbese araba iki? Bageze imbere bahura n'igisimba, kimwaka ibyo yari afite byose kirabirya, hasigara we n'abana gusa. Kirangije kiti mpeka, aragiheka, maze akagenda ahigimba kuko naho ari gucira amarenga ba bana be ngo aho bari bahungiye bajye kubwira basaza be ngo bazamukize icyo gisimba. Ubwana burarongotana bugera kwa ba nyirarume bavuga uko byagenze. Hanyuma bambika imbwa, bafata amacumu n'imiheto baratabara. Bahageze basanga wa mugore agihetse cya gisimba ariko atagishobora gutambuka. Ababonye gitereka hasi, babanza kugica agahera, nyuma bagica amaboko n'amaguru. Ibyo cyari cyariye byose babikivanamo, nuko baracyica. Nyiramwiza abona gutaha iw'ababyeyi be. Si jye wahera hahera umugani.